Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu. Ziracyapfa bitanihira. Uyu mugani baca ngo ziracyapfa bitanihira bawuca iyo babonye ibintu bikomanye n'amakwa, ni ukuvuga amakuba y'ubwoko bworetse ibindi, nibwo bagira ngo ziracyapfa bitanihira. Wakomotse kuri Bitanihira wo mu Bufundu ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera ahahinga mu mwaka w'1600. Bitanihiro yari umugaragu wa Mace Gataha watwariraga Mutara Semugeshi Ubufundu n'Uburoha. Yari atuye Ikinyamakara mu Bufundu, ariko inkomoko ye ikaba mu Burundi, akaba umuhazi w'impu zavagamo inkindi, imyambaro intore ziyerekanaga zambaye guhamiriza bitaraduka mu Rwanda, dore ko nabyo byaturutse i Burundi. Nuko rero Mace Gataha shebuja wa Bitanihira amaze kunyagwa na Semugeshi, ibihugu bye bigabanwa na Nyamuheshera umuhungu we yari ataraba umwami. Amaze kubigabana inkindi n'intore zaho ziramushimisha, ashimikira aho zakaniwe. Abafundi bamubwira ko zikanwa n'umuhazi witwa Bitanihira. Ubwo Nyamuheshera aramutumiza, amubaza ukuntu arema inkindi, undi arabimusobanurira. Ubwo Nyamuheshera aramwishimira, amugira umutora w'imiguta y'ubufundu bwose. Arayoboka, araturwa, aratengamara kubera inka yahongerwaga, dore ko waburaga impu z'imigoma myiza yo kuvamo inkindi n'imikane y'ibwami yatangaga inyana y'inshuke kugira ngo ataregwa. Bimaze iminsi Semugeshi aratanga, amaze gutanga umuhungu we Nyamuheshera yegurirwa ingoma. Ubufundi yatwaraga bwegurira Bitanihira bitewe n'uko yari umutoni we, bitewe kandi n'uko nta mwami witegekeraga imisozi, yategekerwaga n'abatware. Bitanihira amaze kwegurirwa ibya Macigata kandi ari we wari umukanirwamwa wenyine muri ako karere, agira ingorane inkindi zibiyanga mu mitwe y'intore, bituma umutware wese w'umutwe utabonye inkindi ajya kwibariza ibwami anaregeramo Bitanihira. Nyamuheshera amaze kurambirwa ibirego bya buri jo, arakarira Bitanihira aramutumiza, amubaza igituma intore ze zitakibona inkindi zose. Bitanihira ati imitwe yabaye myinshi nicyo gituma inkindi zitabakwira. Nyamuheshera agiye kubyemera, abanzi ba Bitanihira barashikama baramusesereza bati si impu yabuze ahubwo ni umurengo wamuteye uburangare. Abarezi bamaze gusesekaza ibisebyo, Bitanihira anyaga ubufundu, bamutegeka kujya atora imigoma wenyine kandi akayikorera ubwe, akayihara akayikana agatura inkindi bwami. Kuva ubwo akajya abikora atyo mu migure ya Nyamugira ubutangwa. Rimwe rero ajya gutora imigoma aho yayibariwe, arayitora arayikorera, aragenda ageze mu ibanga rya Kinyamakara, aranyerera yikubita hasi aratemba, ahirimana na ya miguta yari yikoreye. Baregera munsi ya Kinyamakara ahitwa Rwamweru. Hari inka rero zahaturutse zirisha, zumvise imigoma ibomborana zirikanga ziriruka, imwe muri ziratsikira yikubita hasi irahavunikira. Abonye ikumbagurika arirahira ati ziracyapfa Bitanihira. Ubwo yavugaga ko hagiye kuboneka urundi ruhu rwo gukana no guhara. Ubwo abashumba b'izo nka bumvise ayo magambo bayafatiraho biganira abandi uko byagenze. Inkuru iragenda igera ubwami yahindutse ibisetso by'urwenya, bituma Bitanihira akomorerwa ubufundu. Kuva ubwo rero rubanda babona umuntu ukomanye n'amakwa cyangwa se ibindi bintu biguye mu makuba asa n'ayoretse ibya mbere, bakabikurizaho amarenga yo kuvuga nk'uwo muhazi bati ziracyapfa Bitanihira, ziracyapfa Bitanihira. Ibyago birakiyongera mu bindi. Xavier Bizimana, Isango Star. Imvugo z'abahanga, ibitekerezo by'abashishoza. Menya umugani nk'uyu mu makuru yacu.